Hello my beautiful people, nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza, turashima Imana. N'abatameze neza tubasabira kuri Nyagasani ngo mumere neza, mwese niko bigenda. Uyu munsi ibintu biba bimeze neza, ejo bikaba bitameze neza, uyu munsi ibintu biba bigenda, ejo bikaba bitagenda. Ariko mwese abatameze neza, turasabira kuri Nyagasani ngo mumere neza kandi Imana iborohereze. Twongeye kubaha ikaze rero kuri Press Version Live, ikaze mwese. Abantu mwese mudahwema kudukurikira tubaha ikaze, abantu mwese muri mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Mwese tubaha ikaze, mwimvemo ikaze, abari mu majyepfo, mu majyaruguru, birasirazuba n'uburengerazuba, mwese tubaha ikaze. N'abari mu bihugu by'abaturanyi, mwese tubaha ikaze, za Uganda, Burundi, ndetse n'abanyamasisi n'abanyakenya n'abatanzania, mu mpande zose za Afrika tubaha ikaze, n'abari muri diaspora hakurya y'imigabane ya Afrika, mwese tubaha ikaze. Twongeye twagarutse rero kuri Press Version Live, nawe ngushimira wakoze subscribe, nawe utarayikora rwose ngushimira kubwo kudukurikira, ariko ngushishikariza ngo ukore subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Please subscribe, like and share and comment kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Nongeye kubaha ikaze rero, twongeye twagarutse kuri filime yacu, filime y'umusore w'umumillionaire wemeye gusiga byose, wemeye gusiga amafaranga, icyubahiro, aremera ajya gukora akazi gasuzuguritse, aremera ajya gukora akazi ko mu rugo kubwo urukundo. Yabonye umukobwa rero aramukunda, kandi umukobwa ari umukobwa wihagazeho, umukobwa uturuka mu muryango ukomeye, umukobwa uturuka mu muryango ufite amafaranga. Arangije arabona nta bundi buryo azabasha kumugeraho usibye kugenda yicishije bugufi akajya gusaba akazi ko mu rugo. Agezeyo bamuha akazi, aratangira arakora n'iki, yemera gusuzugurwa, yemera gucibwa mu maso, yemera nyine ya mirimo yose abakozi bo mu rugo bakora. Ariko kubera ko yari yavuze ngo umutima w'uyu mukobwa ngomba kuwutsindira, byaramuhira arawutsindira. Ariko reka tugaruke kano kanya aho filime yacu igeze, season ya 11 ngiye mwayibonye. Ntago Cedric arongera guhura na Alisa, kandi ubukwe bwa Alisa buregereje. Ariko bamwe na bamwe bamaze kumenya ko Cedric ahari. Nko umugihozo arabizi ko Cedric ahari, kama arabizi, n'uriya mukobwa mu manager muri company arabizi ko Cedric yabonetse. Ikindi ubu ngubu maginga yangaya Dani nawe yamaze kumenya ko Cedric yabonetse. Umukobwa wacu Alisa niwe utaramenya ko Cedric yabonetse, kubera yuko Cedric aracyabanza kubihisha kugira ngo abanze abone uko yigarura company. Gihozo wacu arakugenda ati Dani rero ngufitiye inkuru, ati kandi none hiyo nkuru ni inkuru yizewe, turabizi ko ntajya ngira amakuru atizewe. Danataha ati nta kintu ndi buguhe, iyo nkuru yawe nimba hari icyo nca tumenye ko nta kintu ndi buguhe. Gihoza atari ko ninde taho mwese mwatereye imitwe, ninde babwiye yuko njyewe hari ikintu ndi kugusaba. Danate ngaho mbwira rero. Ati Dani rero iyi nkuru ngiye kubwira ntiriho ivumbi, ariko nubundi reka nanayikubwire kuko nubundi byarangiye. Ati Cedric yabonetse. Ati Gihote hoshi, tireka ayo manyanga yawe, tinanga ubugambo ugira budafite rimwe 12. Ati Cedric yaba yabonetse gute? Cedric yaba yabonetse gute ko nzi ko tireka ibyo bintu byawe, Gihote igumanira ibyo bintu byawe. Dani byarangiye yanze kwizera Gihozo, aragenda ajya kwibariza sheri we Kame. Kame aravuga ati yego Cedric yarabonetse, ati ariko ntabwo yifuzaga ko tubibwira abantu, ati kubera yuko we arashaka kubanza agaruze company yiwe, ati ntabwo ashaka guhita atangaza amakuru yuko ahari kugira ngo Shalom atazahita amenya yuko ahari, akaba yagira indi mipango apanga. Danate ariko se kubera iki mu bantu bose ari nge mwahishe, muzi ukuntu twahangayikanye, muzi ukuntu twagoranye, muzi ukuntu struggle zose twabaga turi kumwe. Ati hangane rwose natinze kubikubwira, atariko ati ko hari kugira ngo ducunge umutekano wa company.
Gihozore nako Arisa wacu nawe aba ahamagaye Rake w'umuribo aramubwira ati nasubiye hantu ati kureba kuri ya adresse ati ngezeyo nanone mpasanga wa mukobwa atariko mu bigaragara uriya mukobwa ukuntu yambwiraga nabi atubona adashaka kuntega amatwi iti mu bigaragara birashoboka yuko hari ikintu yankinze. Rakati seti ni kuri ya adresse ati ni kuri ya adresse ati rero ati numva noneho icyaba ari uko twajyana ati tukagenda ati nimba ufite umwanya noneho tukajyanayo tukaba aribwo tumubaza twese turi kumwe tukareba reaction yiwe n'igisubizo aduha. Ngayo nguko rero ibyo ni bimwe mu byaranze season yacu. Nawe se season yacu 11 wayibonye? Nkomeje kubaha ikaze abantu mwese mudabima kumbwa ko mu nkunda, tugomeze tubane mu biganiro bindi bikurikiraho, ariko please subscribe, like and share and comment kugira ngo ibiganiro byacu ntibikagucike. Ngwino muri comment rero umbwire ko filime wayibonye, tugomeze twiganire kuri filime yacu. Bye, ciao.